ahareruya yesi ashimwe tunejejwe no kongera kuba muri uyu mwanya kandi nshimiye cyane umuyobozi wa gahunda umuhaye uyu mwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ry'imana dushimiye n'abaririmbyi baturirimbiye neza indirimbo nziza zafashije ubugingo bwacu imana ibaha umugisha kandi twakiriye umuntu wese ugiye kubana natwe muri iri jambo muri uyu mwanya w’ijambo ry'imana imana ibaho umugisha reka rero dusenga imana hanyuma tuganire ijambo ry'imana turagushimiye imana nziza kandi turakunezerewe imitima yacu iguwe neza kubwo urukundo rwawe imitima yacu iguwe neza kubwo imbabazi zawe nyinshi udahwema kutugirira kandi imitima yacu inejejwe n'ubuntu tugiriye bwo kuba muri iki gitaramo cyabera kugira ngo twumve indirimbo zo guhimbaza izina ryawe ndetse twumve imirimo itangaza wakoze mu bwoko bwawe twumve n'ijambo ryawe turabigushimiye cyane kuko uduhaye uyu mwanya dusengera uyu mwanya twinjiyemo wo kumva ijambo ryawe turakwinginze mahana kugira ngo uvugane natwe mu ijambo ryawe kandi insenge yawumva bose kugira ngo umwuka wera abamurikire ijambo ryawe barusheho kurisobanukirwa kandi rigira imbaraga nyinshi bajya kire banezerewe mu mitima yabo urakoze kuko sezeranye kubana natwe tubyambaje twizeye mu izina rya yesu kirisito amen reka dusoma ijambo ry'imana dusanga mu gitabo cy'abami ba mbere igitabo cya mbere cy'abami ibice icumi turasoma ku murongo wa mbere turasoma ijambo ry'imana mu gitabo cy'abami ibice icumi umurongo wa mbere igitabo cya mbere cy'abami ibice icumi duhereye ku murongo wa mbere haranditse ngo umukarabekazi w'isheba yumvise kwamamara kwa salomo k'ubwo izina ry'uwiteka azi azanywe no kumubaza ibinaniranye amugerageza nuko agera i Yerusalemu ashagawe n'abantu benshi cyane bafite ingamiya zihetse imibavu n'izahabu nyinshi cyane n'amabuye y'igiciro cyinshi ageze kuri salomo amurondorera ibyari mu mutima we byose salomo amusobanurira ibyo yamuhanuzaga byose nta kintu na kimwe cyasobye salomo atamusobanuriye nuko umugabekazi w'isheba abonye ubwenge bwa salomo bwose n'inzu yubatse n'ibyo kurya byo ku meza ye n'imyicarire y’abagaragu be no guhereza kw'abahereza be n'imyambarire yabo n'abahereza be ba vino n'urwuririro yazamukiragaho ajya mu nzu y'uwiteka arumirwa bimukura umutima abwira umwamati inkuru n'umviye mu gihugu cyanjye z'ibyo wakoze n'iz'ubwenge bwawe zari iz'ukuri ariko sinabyemera kugeza ubwo niyiziye nkabyibonera ntayange maso kandi nsanze ibyo batambwiye birenze ibyo bambwiye ubwenge bwawe n'ubutunzi bwawe bisumba uko nabyumvise amen turongera dusome ijambo ry'imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na ruka ibice cumi na kimwe umurongo wa mirongo itatu na rimwe haranditse ngo umugabekazi w'igihugu cy'ikusi azahagurukana n'abikigihe ku munsi w'amateka batsindishe kuko yavanywe ku mpera y'isi no kumva ubwenge bwa salomo kandi dore uruta salomo ari hano dusubiremo haranditse ngo umugabekazi w'igihugu cy'ikusi azahagurukana n’ab’iki gihe abatsindishe kuko yavanywe ku mpera y'isi no kumva ubwenge bwa salomo kandi dore doruruta salomo ari hano amen aya magambo niyo tugiye kuganira muri uyu mwanya imana iduhaye n'ahaye intego ivuga ngo zanira yesi bikunaniye kuko we nta kimunanira n'ayahaye intego ivuga ngo zanira yesi bikunaniye kuko we nta kimunanira mu buzima busanzwe bwacu bwa buri munsi abantu twebwe tugira ibintu bitunanira umuntu wese mu rwego rwe ab'umwana ab'umukuru ab'umukecuru ab'ukomeye ab'uworoheje ab'uwize akaminuza cyangwa se utarize ab'umunyacyubahiro akaba ayoboye igihugu cyangwa se ibihugu abafite amafaranga menshi cyane cyangwa se atayafite abantu bose mu isi bagira ibibananira kuko imana yonyine niyo ishobora byose ariko abantu twebwe tugira ibyo dushobora ariko tukagira rimite tukagira aho tugarukira ibintu bikaba byanze hari ibyo ufitemo ubumenyi buhambaye washobora unakora bikoroheye ariko hari ibintu ugeramo bikanga umuntu ashobora kugira icyubahiro cyinshi akaba ari umuntu uvuga bikijyana, akagira n'ubushobozi bwinshi ariko akaba nawe afite ibimunaniye abantu twagiye tugerageza turakora kuko imana yaduhaye imbaraga iduha n'ubwenge tubasha gukora ibintu byinshi byadufasha mu buzima busanzwe twabashije abantu babashije kwikorera mu waede de purasema aho umuntu yagendaga n'amaguru urugendo rurerura akavunika akaba yarara no mu nzira icyo ngicyo abantu baragishobora baragikora bashyiraho amamodoka bashyiraho indege umuntu ashobora kugira aho agiye atavunitse cyane abantu babashije gukora moiye de communicatio kugira ngo umuntu abashe gukomunika n'undi nubwo baba bategeranye mu buryo bworoshye kera hakoreshwaga inzandiko umuntu akandika ugatuma umuntu akazari ukujyanira rukamugeraho hashize nk'iminsi itatu cyangwa icyumweru ariko abantu kuko imana yabahaye ubwenge baza kugera ku rwego bikorera uburyo bworoshye bwo gukominika ku buryo umuntu ashobora kuvugana n'undi ari mu gihugu kindi nawe ari mu kindi gihugu ku buryo umuntu ashobora kwandikira undi uwo mwanya bikamugeraho bidatwaye umwanya munini abantu barakoze cyane baragenda bagera kure bagera ku kwezi bagera no ku yindi mibumbe itari iyi isi ariko nubwo bagiye bagera kuri ibyo ntabwo navuga ibyo abantu bagezeho ni byinshi umuntu yageze ku bintu byinshi ntabwo nabirondora ariko hari ibindi bintu abantu bananiwe kugeraho umuntu ashobora kuguha imfashanyo akakwambika umuntu ashobora kugufasha akaguha ibifatika ariko hari ibindi adashobora kuguha umuntu ntabwo yaguha amahoro abantu barize baraminuza babasha kuvura abantu barwaye ariko uyu munsi hari indwara abantu badashobora kuvura abantu baragiye bagera aho ku kwezi ariko ku zuba birabananira uyu munsi nta muntu wabasha kugera ku zuba abantu babasha kuvura ibikomere by'inyuma umuntu yakomeretse amaboko cyangwa amaguru wakomeretse ahandi ariko ntabwo babasha kuvura ibikomere byo mu mitima n'ubwo bafite amadipulome mu buvuzi ariko hari aho bagarukira batabasha batarenga ibi bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo hari ibyo abantu badashobora ariko imana ishobora twasomye ijambo ry'imana reka tugaruke dusomye ijambo ry'imana dusomye inkuru y'umugabekazi ngo wikusi cyangwa se isheba yari umugabe kazumba yari afite icyubahiro. kandi bibiriya yatweretse ibyo yaje kureba salomo yitwaje yari afite icyubahiro, afite abantu afite n'ibintu byinshi ibyo yaje gutura salomo bitwereka ibyo yari atunze ko byari byinshi ariko nubwo yari afite abantu akagira n’icyubahiro, akagira n'ubutunzi bw'amafeza n'amazahabu n'ibindi tutarondora ngo yari afite ibinaniranye byari muri we ngo yumviye ku mpera y'isi ubwenge bwa salomo no kwamamara bwizina ry'uwiteka ngo ibyo bimutera guhaguruka avanwa ku mpera y'isi no kuza gusobanuza salomo ibyari binaniranye muri we imana ishimwe kuko salomo yari ari kumwe n'uwiteka umugabekazi ngo murondorera ibyari mu mutima we byose ariko ngo we yabikoze amugerageza kuko yibwiraga ko atabishobora we yari yarabinaniwe n'imbaraga ze abinanirwa n'ubwenge bwe abinaniranwa n'abantu be bashoboraga kumufasha wenda abajyanama cyangwa abandi bamubaga hafi birabananira ibyari binaniranye muri we birabananira abaho ngaho yari atuye hanyuma ngo aza kubibaza salomo ngo amugerageze hanyuma atangazwa ni uko ngo salomo yamusobanuriye byose ngo ntihagire ijambo na rimwe ryasobye salomo imana ishimwe uwo mugabe kazizwi ngo aratangara mvu ijambo yavuze salomo amaze kumusobanurira ngo yaramubwiye ngo ibyo numviye mu gihugu cy'iwacu ibyo mbonye birenze ibyo numvise uko bakuvugaga ni uko biratandukanye mbonye urenze uko bakuvuga hanyuma twasomye irindi jambo Mu butumwa bwiza uko bwanditswe na ruka ibice cumi na kimwe umurongo wa mirongo itatu na rimwe ni Yesu ubwo warivuze ari kubwira abantu arababwira ngo umugabe umugabekazi w'ikusi ngo zahagararana n'abantu b'iki gihe ngo abatsindishe ngo kuko weye avanywe ku mpera z'isi no kuza gusobanuza kuza kureba ubwenge bwa salomo ngo kandi dore uruta salomo ari hano manishimwe ko yesi ahari nagira ngo ngo utangarize uyu munsi ko yesi ahari winanirwa ngo wihebe wibure uko ubigenza ngo ubyihorere manishimwe uyu mugabekazi yari anejeje ntabwo ibinaniranye yari afite yageze aho ngo avuge ngo uhuye ndabyakiriye ibi nitwibanire hari abantu bagira ibintu bikananirana barangiza bakabyakira mu buzima bakabituza bakavuga ngo ni bizagenda ngo ibi byo nibyanjye nta kundi ariko ndashaka kukubwira ngo hindure imvugo hari uwagushoborera ibyo byakunaniye uyu mugabo akazi yaravuze ngo ibi bintu nubwo byananiye si nabyo si no kubana nabyo si no guturana nabyo niyo mpamvu yakomezaga agerageza hanyuma yakumva n'inkuru za salomo akavuga ati yebwe ndahaguruke ibi bintu mbijyane mbishyire salomo naho ngeragerezeyo yesi arahari kandi aruta salomo uyu munsi niwe tukubwira hari ibikunaniye mu buzima bwawe kandi mana hari ibintu binaniye abantu hari ibintu binaniye abantu birahari byinshi umuntu ashobora kunanirwa n'urushako akavunika ugashaka ubikunze ubyishimiye ariko wagerayo urushako rukakunanira ukagerageza abajyanama ukabahamagara ukagerageza ibishoboka ibitabo ukabisoma ngo urebe uko wakubaka bigakunda ariko bikanga bikakunanira ukageraho ufata desiziyo mbi umugambi mubi nk’uwabantu bari gufata muri iyi minsi wa divorce ariko mbere yo gufata divorce nakuzaniye inkuru nziza yuko yesi hari ibyo byakunaniye yabishobora hari abandi bananiwe n'abana umuntu agashaka bikunze akabyara bikunze umwana ukamurera ukamwigisha ukamuha ibikwiriye byose ugakora inshingano zose za kibyeyi ariko umwana akakunanira nawe ndashaka kukubwira yuko hakiri ibyiringiro umuntu ashobora kunanirwa n'ingeso ingeso ikakunanira ukaba ufite ingeso runaka ikakunanira ikajya igukoza isoni mu muryango ikagukoza isoni muri sosiyete ariko ukagerageza kuyicikaho bikanga ugashyiraho imbaraga zawe zose bikanga wageraho ukavuga uti byakiriye nta kundi byagenda nawe ngufite inkuru nziza hari undi unanirwa na kamere ukaba ufite kamere yakugoye ikakunanira ntabwo uyishimiye nta n'ubwo uyikunze ariko ntufite icyo wayikoraho uyu munsi nawe ngufite inkuru nziza wananiwe na kamere hari ufite uburwayi wararwaye urivuza ujya mu baganga bashoboka bose ujya no hanze biranga nawe ngo ufite inkuru nziza y'uko hakiri ibyiringiro haruba mu bukene bukamuzengereza akavuga ngo ari ubu nanjye nakubura umutwe icyo ukoze cyose kikanga ibyo ugiyemo byose bikanga wagerageza ugasanga imiryango irafunze ibintu byose bikanga wowe byarakunaniye n'abajyanama bawe byarabananiye n'inshuti zawe ntizifite icyo zabikoraho n'umuryango wawe ufite aho wagarukiye urarambirwa ariko nawe ngo ufitiye inkuru nziza imana ishimwe uruta salomo arahari kandi ari muri twebwe kandi nawe ubyemeye yaba muri wowe kandi ageze muri wowe ibintu birahinduka urugo rwakunaniye yarugushyirira ku murongo umwana wakunaniye yamugushyirira ku murongo kamere yakunaniye yaguha imbaraga ukayinesha ingeso yakunaniye yaguha imbaraga ukayinesha kuko afite imbaraga zose ni we wenyine mu mwijuru no mu isi utagira ikimunanira ni we wenyine ushobora byose ni we wenyine uhangura ibyananiye abantu uyu munsi ndashaka kumukubwira ngo utere intambwe ku byakugoye ku byagushobeye ubimuzanire ndagukangurira kuzana ibyo bintu byose byakunaniye bikakuyobera n'abandi wifashishije ntacyo bakugejejeho nta gisubizo baguhaye ariko hari umugabo witwa yesu wemeye gutega ibitugu aravuga ngo abarushe mwese n'abaremerewe ni muze musange mbaruhure aravuga ngo munyikoreza amaganya yanyu kuko nita kuri mwebwe uyu mugabo yese arahari afitiye urukundo rwinshi abatuye isi bose rungana no gutanga ubugingo bwe kugira ngo ubwe abantu bubeho Yaraje atanga ubugingo bwe kugira ngo umuntu wari utakaje ubugingo abusubirane nta cyakunaniye na kimwe yananirwa warabishoboye bimuzanire tujye kureba inkuru z'abantu byari byarananiye hanyuma babishyira yesu arabibakemurira nahoze nsoma ijambo ry'imana hano muri ruka ibice icyenda umurongo wa mirongo itatu na karindwi muzahasoma reka no kuhasoma kubera umwanya ruka ibice icyenda umurongo wa mirongo itatu na karindwi hariho umugabo umwe ngo yari afite umwana w'ikinege ngo yarwaraga igicuri aho kimufatiye kikamukubita mu muriro ubundi kikamukubita mu mazi ngo kandi kikamutigisa kikamurekura biruhanije ngo cyari cyaramuteye imibyimba myinshi ateye agahinda ababaje umunsi umwe Yesu agera aho hantu uwo mugabo yari ari ngo uwo mugabo akimubona k'ubw'umubabaro wo mu mutima nk'ubwo agahinda yari amaranya iminsi yari yaramuvuje biranga murabizi ko igicuri nta muti w'igicuri yari yaramuvuje biranga ariko ngo yumve inkuru za yesu ko we nta kimunanira nta ndwara imunanira ngo ageze aho hantu muri iyo karitsiye uwo mugabo yari arimo ngo avuga nijwi rirenga ngo aravuga ngo yesu nkiriza umwana kuko afite indwara y'igicuri imukubita aho ibonye iramutega isi ikamubabaza afite imibyimba myinshi ngo kandi iyo dayimoni ije muri we ngo imurekura biruhanije arangije aramubwira ngo dore na ni abigishwa bawe ngo bamukize ariko ntibabibashije nawe ufite ibintu bikugoye birashoboka ko atari igicuri ahubwo bikaba ari ibindi cyangwa se akaba ari n'igicuri winginze abantu ngo bagufashe ntibabibasha nk'uko uyu mugabo y'ingenzi abigishwa ntibabishobore kuko abo badashobora byose ariko abwira ngo ''yesu nkiza mfasha'' ''yesu arangije amukiriza umwana'' uko yari ari uwo munsi n'uyu munsi niko ari ntahinduka kandi niko azahora ubu aba aramukije aragiye mwana ishimwe kurwaza umwana w’ikinege birababaza ukamurwaza indwara mbi nk'iyo ngiyo imukubita mu mazi no mu muriro nawe ibyawe birababaje nawe ibyawe biragoye kuko abandi bose byabananiye ariko yesi arahari ngo abigushobore si uyu gusa hari undi ngo bakiriye bakigenda ngo nawe yari amaze ngo gupfusha umwana ngo yari afite agakobwa karembye yitwaye ayirayo yari umutware ngo akageze aho gupfa ngo araza ngo aramubwira ngo yesu ngo agakobwa kange kapfuye yesu araza yesu ashobora gukiza ibiriho no kuzura ibyapfuye nta wundi muntu w'isi wabishobora ngo araza aramubwira ngo umukobwa wanjye yapfuye ngo aramutwara ngo ajye kumukiriza umukobwa ngo baragenda bageze mu rugo ngo basanga abantu bari kuvuza imyirongi bararira bari kuvuza induru kuko umwana yari yapfuye ngo yesu arabahumuriza arababwira ngo umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye nagira ngo nkubwire ngo ntabwo ari iherezo ntabwo byarangiye ahubwo yesu yabishobora ngo ageze umwana aramukiza muri muri urwo rugendo ngo hari undi muko mukomudamu ngo wari umaze imyaka cumi n'ibiri ngo ari mu mugongo ngo yari yaramarishijwe ibintu bye no kwivuza ngo abijyana ku bavuzi batandukanye ngo ariko bose ngo ntawabashije kumukiza bariko ngo yumve isi nkuru za yesu ngo araza ngo aca mu bantu arabyigana ngo kuko yibwiye mu mutima we ngo nimukoraho gusa ndakira ngo akora ku nshunda z’imyenda ye akimara gukoraho ngo isoko y'amarasi irakame'' mfite inkuru nziza cyane nakuzaniye uyu munsi ibyakunaniye bikananira n'abandi ndetse arabishobora yigeze kugenderera sara naburahamu bamaze imyaka myinshi batabyara ngo ngo bazabyara ngo barisekera kuko barebaga imyaka bagezemo bakareba uburyo bashaje aburahamu yarasetse na Sara sararaseka ariko ngo marayika ngo arababaza ngo ni iki gisekeje sara ngo hari ikinanira uwiteka se mu gihe cyashyizweho nanjye nagira ngo nkubwire ngo nta kinanira uwiteka wowe komeza wizere kandi watura amagambo yo kwizera wivuga ngo byararangiye wivuga ngo narabyakiriye ahubwo akira ubuzima akira kubaho kwibyara byaranze kuko yese arahari kugira ngo agushoborere wowe ibyakunaniye imana ishimwe kanya turaza gusengana ariko ukwiriye gukoresha ururimi rwawe watuza akanwa kawe kuko ibyo ubona bidashoboka bishoboka ibyo ubona bidashoboka birashoboka kandi yesu yaravuze ngo byose ngo bishobokera uwizeye ikintu usabwa ni kimwe mu kwizera ko yesu abishoboye ubundi ugatera intambwe ukabimuzanira tera intambwe ubizanire yesu uko byaba bimeze kose yesu yajyaga azura abantu yamara kuzura abantu bakajya ntibizere bakajya batekereza atereko buriya yari yapfuye Ntekereza ko bajyaga bashidikanya bakibaza ko wenda yari no kwitamura mu kanya atari yapfuye neza ariko umunsi umwe aravuga ati reka nze nkora ikintu noneho kizatuma tuba bizera ntibashidikane na gatoya ngo yari afite inshuti yitwa garazaro ngo ye irarwara bamutumaho ko irwaye ntiyaza irapfa bamutumaho ko yapfuye ntiyaza arangije ngo asibira kane nazaro bageraho bamushingura kuko yesu yatinze baramutegereje arwaye ntibamubona bamutegereza yapfuye ntibamubona baravuga bati rero nta kindi twakora reka dushingure barashingura bamaze gushingura yesu ngo azara azara amaze iminsi ine mu gituro ngo hageze ngo usange bararira bararize barababaye batangira no kumusanganiza amagambo y'agahinda baramubwira ngo yesu iyo uba uri hano musaza wacu ntaba yapfuye ariko dore waratinze usanze yarapfuye twaranashyinguye ubu yamaze no kunuka ngo arababwira ngo ariko ni mwizera murabona ubwiza bw'imana ubundi ibintu byose urufunguzo rw'ibintu byose ni ukwizera ndi kukubwira Yesu ushobora byose ariko kugira ngo agushoborere ibyo byose byanze bikananira abandi nawe bikakunanira urufunguzo rwabyo nuko umwizera ngo arangije arababwira ngo ni mwizera murabona ubwiza bw'imana ngo arababwira ngo ni mungere ni mungere ahwari baramujyana ariko bumva batazi ibyo arimo bumva batazi ibyo agiye gukora batabishyikira ngo agezeyo ngo arangije ngo arahamagara yarabanje arasenga amaze gusenga ngo abwira data ngo ibi ntabwo mbikoze ku bwange ahubwo mbikoreye aba ngabo bango kuko we yari yizeye ko yahamagara ati bona asenga hanyuma araza arakumva ijwi rye agakanguka ngo amaze guhamagara ngo babone aza arazutse aza ngo apfutse kwa kundi bari bamupfutse ngo arababwira ngo ngaho ni mu mukure w'ibyo bitambaro abantu bose noneho ntawe washidikanyije kuko bibwiraga ngo yarapfuye byararangiye nubwo yaba atarashize mu mwuka mu minsi ine yaba yarashize mu mwuka ibyo bibatera kwize nimba yesu yarazuye yazaru amaze iminsi ine mu gituro abantu bibwira ko yamaze kubora no ku ibyawe ntabwo byamunanira ni nicyo ufite kiremereye umutima wawe wumva kiruhije ku buryo kirenze ko lazaro yazura umuntu umaze iminsi ine mu gituro. ndakwinginga kubw'imbabazi z'imana kugira ngo uzamure kwizera kwawe wizere yesu uwazuyera zaro wizere yesu wirukanye dayimuni muri wa mwana wari urwaye igicuri wizere yesu natwe waduhaye agakiza akadukura mu mwijima w'icuraburindi akatuneshereza kamere natwe turi abagabo bo guhamya ko afite imbaraga impamvu tubihamya ni uko imbaraga ze zadukozeho hanyuma uyu munsi tukaba tumuhamya ntabwo tumuhamya kuko twamwumvanya abandi ahubwo tumuhamya kuko hari ibintu bishya natwe yakoze muri twebwe ntabwo ari ibyarazaro gusa nta nubwo ari ibya uyu mwana w'igicuri twasomye ahubwo natwe ubwacu hari ibyo yakoze muri twebwe byari bikomeye abantu batabishobora ndibuka hari umuvandimu umwe wa mfite yigeze kurwara yigeze gukora impanuka iyo mpanuka imugeraho imbaraga nyinshi mu mutwe agira ashoke mu mutwe turamuvuza biranga imyaka umunani irashira ari ku miti kwa muganga bakamutubwira bati yigize shopu ubwo nyine azajya anywa imiti nagira kiriza azajya anywa imiti ariko imana ishimwe kuko ufite imbaraga zo gukiza ibyo abaganga bananiwe ibyo abantu bose batabonera igisubizo imana yacu ifite imbaraga tukajya dusenga tukinginga imana tukayibwira ngo wowe urabishoboye abaganga ntaho bagarukiye ariko wowe ibyo abaganga wabishobora imana ikajya itubwira ngo nzamukiza ikatwongorera ikadusezeranya ikatubwira ngo nzamukiza uyu munsi yaramukijije uburwayi yaramaranye imyaka hafi icumi imana rero ntabwo yakoze ibi ngibi by'amateka hari igihe wenda twavuga ibyo muri bibiriya gusa ukavuga ngo ibyo ni ibya kera oya n'uyu munsi iracyakora dufite ibihamya by'uko imana ikiza indwara dufite ibihamya by'uko imana ikiza ibya natwe ubwacu yarabidukijije hari kamere zari zaratugoye nawe iyo yakugoye wanga udakunda ugerageza bikanga yese afite imbaraga zo kuyikuneshereza ariko urasabwa ikintu kimwe urasabwa kumwizera umwizera niwizera urabona ubwiza bw'imana njye kurangiriza ku nkuru imwe y'umugabo nawe wari ufite dayimoni Yesu yakijije uyu yari umugabo wari ufite abadayimoni benshi benshi cyane ku buryo ngo bamufataga akabuza umutekano muri karitsiye kugeza ubwo bamuboheshe ngo iminyururu amaboko n'amaguru ariko kubw'imbaraga z'imyuka mibi zari muri yongwa kabicagagura yari ageze ku rwego ngo yabaga yabagamumva kandi agahora yambaye ubusa kandi ngo yajya agafata amabuye ngo akayikebesha yarabayeho ubuzima bubabaje cyane kandi buteye agahinda yabaga yambaye ubusa araramumva yikebesha amabuye bamuboha iminyurura akayicagagura inzira yacagamo ngo abantu bari barayiretse yabagamo kubera kumuhunga no kumutinya ariko Yesu ngo ahanyuze ngo barakubitana bakubitanye kuko yari azi ko nta wundi ugica muri iyo nzira ngo aravuga ngo duhuriye hehe ngo uje kuturimbura ari abadayimoni babivugira muri we ngo baramwinginga ngo ntitwohereze ikuzimu, arabaza ngo muri bahangahe aravuga ngo turi ngo muri bande ngo turi ingabo ngo bivuga ngo yarafite abadayimoni benshi ariko yesi acyaha abo bada arabirukana umuntu arabohoka ngo baramwambika yicara ku birenge bya yesu abaje bose bakwibuka uburyo yari ameze bagatangazwa nabyo ibyo byawe bikugoye bigukomereye Yesu arabishoboye ndashoje Yesu arabishoboye Yesu arabishoboye Yesu yaguha ndashoboye wabuze abantu ntibayaguha ariko Yesu yaguha ndashoboye ukajya mu gasinzira yesu yaguha umunezero umuntu ashobora gutunga byinshi ariko ntabinezererwemo ushobora kuba uraburira kubera ibyakunaniye ushobora kuba utajya wishima mu buzima nubwo waseka ugaseka ubabaye abanyarwanda nibo bavuga ngo bita abana babo rimwe na rimwe ngo nseka mbabaye cyangwa nseka na bo ariko imana yo mu ijuru yaguhindurira izina yaguhindurira amateka nawe ukagira amahoro yo mu mutima nawe ukanesha ingeso kubase ukanesha iyo kamere kandi yaguhindurira amateka ikagukiza ubwo burwayi umaranye imyaka bwanze gukira yagushoborera urushako rwakunaniye nawe ukubaka nk'abantu ukishimira mu rugo yagushoborera uwo mwana wawe wakunaniye nta kutagize ariko byaranze ariko yese arabishoboye ndashoje kandi ngiye kugusengera mwana ishimwe ngiye kugusengera wowe uruhushya ngiye kugusengera wowe ufite ibikunaniye ngiye kugusengera wowe ufite ibikugoye hanyuma nawe wizeraho uri bwire Yesu ngo nibyo byarananiye byaranze ariko maze kumenya ko wowe ubishoboye ntacyikunanira nimba yaratumye sara twita ku myaka mirongo cyenda yari umukecuru ibyawe ntabwo byayinanira wabuze urubyaro ubabajwe nabyo ufite umubabaro mwinshi Yesu atanga abana wabuze akazi umaze imyaka myinshi mu ushomeri yesu atanga akazi mbese ibyo byose ntarondora bikunaniye bikuruhije umutima ngwino ubizane wizeye tubihe yesu ngiye kugufasha tubihe yesu kandi wizere reka dusenge turagusengera wowe urwaye turagusengera wowe ufite ibibazo bitandukanye byakugoye bishobora kuba ari urubanza uburana ugatsindwa kandi wowe uzi neza ko ufite ukuri bishobora kuba ari ibintu bitandukanye uyu yesu tuvuga tumufitiye icyizere hareruruya yesu tubabwira tumufitiye icyizere ntajya ahinduka ntajya ananirwa arashoboye reka dusenge aho uri uce bugufi aho uri wizere ko na Yesu yajyaga gukorera abantu ikintu akavuga ngo urizeye impumyi zimwe ngo zigeze kumutegera mu nzira ziramusanga ngo ziramutabaza ziravuga ngo dukize ngo arangije arazibaza ngo mwizeye ko mbishobora barangije baravuga ngo turizeye hanyuma Yesu arazikiza zirahumuka nawe nimba wizeye birakubera uko wizeye imana data wa twese uri mu ijuru mana yo kwizerwa imana itagira ikiyinanira tunejejwe no kuza imbere yawe kuko uri papa kandi imibabaro y'abantu bawe urayizi kandi iyo tubabaye ubabarana natwe kuko udukunda nsengeye abantu bose bumvise ijambo ryawe n'abazajyumva bakaba bafite ibinaniranye muri bo yaba muri bo ubwabo cyangwa se mu miryango yabo cyangwa se muri sosiyete ndasenze mu izina rikomeye rya yesu kugira ngo uruhure abantu aba bazamuye kwizera kwabo yaba ari indwara yababayeho karandi kabatindaho yaba ari ibibazo baburiye igisubizo yaba ari imanza zananiranye mana ndabasengeye yaba ari ababuze urubyaro yaba ari abashaka abagabo cyangwa abagore mpana ndabasengeye kugira ngo ukore igitangaza subiza kwifuza kw'aba bantu bumvise ijambo ryawe kora imirimo n'ibitangaza ugenderere abanyarwanda bagowe bafite ibibananiye ugenderere n'abanyamahanga bo mu bindi bihugu bitandukanye mu mpande enye z'isi barushe tugisenga yesu ruhura imiti irushe genderere abababaye bamara umubabaro tanga amahoro mu batayagira mu izina rya yesu kirisito imbaraga zawe nyinshi zikora imirimo n'ibitangaza mu bantu bawe bumvise ijambo ryawe bakizera urakoze kandi dusengeye n'abatarakumenya kugira ngo kubwe ijambo ryawe bakwizere bahindukire bakumenye ko ari wowe mana yonyine hanyuma bagukorere bagukurikire ruhura baruhijwe n’ibyaha hamantu mu izina rya Yesu kirisito ibyaha byabagize imbata ariko ndabasengeye kugira ngo babature mu bubata bwose bw'icyaha murakoze yesu kuko byumvise tubyambaje mu izina rya yesu amen